Ndagusuhuje cyane, nizere ko wishimye kandi wagize umunsi mwiza. Nkwifurije kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Iki ni ikiganiro Health Zone. Nge ndi muganga Igira neza Fia. Amazi ni ingenzi kandi ni ubuzima. Tekereza ibyakubaho ku mubiri wawe uramutse utanywa amazi. Byaba bibabaje kandi byagutera ibibazo bikomeye. Buriya umubiri wawe ntujye uceceka. Iyo utabona amazi utangira kugaragaza ibimenyetso bikomeye. Ese uratekereza ibyo bimenyetso byaba ari ibihe? Nibyo ngiye kukubwira. Ndakubwira ibimenyetso bigera kuri 15 wowe ntuce. Uhereye ku kuribwa mu ngingo, ibibazo byo mu nda, kuma iminwa, kunuka mu kanwa, kubura ibitotsi ndetse n'ibindi byinshi. Nibyo bikubiye muri iyi video. Nyamuneka niba utarakora subscribe, ikora ujye uba uwa mbere ubone ibiganiro byiza nkutegurira umunsi ku munsi. Muhaye ikaze mu kiganiro. Nkuko ukenera ibyo kurya bya buri munsi kandi ubibuze ukaba utabaho, ni nako amazi uyakeneye kandi uyabuze nayo ntiwabaho. Amazi ni ubuzima. 75% by'umubiri wawe ni amazi, bikaba bigusaba kuyanywa umunsi ku munsi kugira ngo atagabanuka umubiri wawe ntukore neza. Ushobora kuyabona mu mafunguro urya buri munsi, ariko ibi ntibihagije gusa kuko ukeneye nayo kuyanywa kandi ari meza. Amazi akora akazi gakomeye mu mubiri w'umuntu, ntugomba kuyabura na rimwe iruhande rwawe. Reka nkubwire imwe mu mirimo amazi akora mu mubiri wawe kandi itangaje. Umumaro wa mbere, amazi abungabunga ubushyuhe mu mubiri. Ibyo ntabwo wari ubizi. Amazi akurinda kugira constipation cyangwa kwituma impacu. Amazi atwara intungamubiri mu bice bitandukanye by'umubiri. Ntushobora kuribwa mu ngingo niba unywa amazi habe na rimwe. Ibimenyetso bigera kuri 15 igihe utanywa amazi umubiri wawe utangira kubigaragaza. Nibyo bikurikira ngiye kukubwira. Ikimenyetso cya mbere ngiye kuheraho ni ukunuka mu kanwa. Buriya ushobora kunuka mu kanwa bitewe n'ibitunguru cyangwa tungurusumu wariye mu mafunguro yawe, ariko burya ugomba kunywa amazi kugira ngo afashe amacandwe gusukura mu kanwa maze ugire umwuka mwiza mu kanwa. Iyo wagize umwuma amacandwe aragabanuka, ibi bigatuma mikorobe zororoka. Ukukoroka kwa mikorobe mu kanwa bityo bikagutera umwuka utari mwiza. Ni byiza gufata ikirahure cy'amazi mbere y'uko urya, nibura nk'iminota 30, kuko bigufasha ko amacandwe yiyongera maze nyuma yo kurya amacandwe akaba yasukura mu kanwa ukaba utagira umwuka mubi. Rero iyo utanywa amazi amacandwe aragabanuka cyane kandi akungahaye ku bushobozi bwo kwica za mikorobe zo mu kanwa zitera umwuka mubi. Ese waba warigeze ubangamirwa n'umwuka mubi wo mu kanwa kugeza naho ushobora kubura amahirwe runaka? Nta kibazo, sangiza abandi experience yawe muri comment utubwire uko byagenze. Ku mwanya wa kabiri turahasanga ikimenyetso cyo gucika intege ndetse no kumva unaniwe cyane kandi nta kintu wakoze kigoranye. Niba ujya wumva unaniwe ukumva nta gatege wifitiye kandi utarwaye nta n'imirimo wakoze ikomeye yakunaniza, menya ko umubiri wawe ukeneye amazi menshi. Fata akanya wowe unywa amazi hanyuma uzambwira uko bimeze. Ugaruye agatege wumva ukomeye kandi ufite imbaraga utari usanzwe ugira, kuko amazi atuma ugira fresh umubiri wawe ukaruhuka. Wowe gahunda yo kunywa amazi maze urebe ngo uraba umuntu udasanzwe. Kutanywa amazi bigabanya amaraso atembera mu mubiri wawe bityo imbaraga zikagabanuka, bigatuma wumva unaniwe kandi wacitse intege. Niba wumva bimeze bityo fata amazi unywe ndetse ufate n'umwanya uruhuke, biragenda neza mu gihe gito kandi cyane. Ikimenyetso cya gatatu ni ukuribwa umutwe cyane. Niba uribwa umutwe cyane umunsi ku munsi, menya ko uburyo utanywa amazi kandi ahagije. Bikaba biterwa n'uko amaraso yawe aba yagabanutse ndetse ubwonko bukaba butakibasha kubona amaraso ahagije kandi akungahaye ku mwuka mwiza wa oxygene, bikagutera uribwa umutwe. Ikimenyetso cya kane ni ukunyara inkari z'umuhondo cyane cyangwa umuhondo wijimye. Ubundi ntiwakagombye kunyara inkari zisa nk'umuhondo cyangwa umuhondo wijimye. Inkari nziza zigomba kuba ari umuhondo ukeye cyane cyangwa zikeye zisa nk'amazi nta bara zifite. Ibi bikwereka ko umubiri wawe ufite amazi ahagije. Niba bitari uko fata amazi menshi, nicyo umubiri wawe uba ukubwira. Umwanya wa gatanu ni ikibazo cyo kuribwa mu mavi. Mu mavi ndetse no mu bujana dusangayo amatembabuzi yitwa synovial fluid, akaba ashinzwe gutuma amagufa adakubanaho igihe ugenda ndetse n'igihe uhina amaguru ndetse n'intoki. Iyo rero utanywa amazi mu mavi, aya matembabuzi atangira kugabanuka kugeza ubwo wumva mu mavi biguhekenya ukababara cyane. Niba unywa amazi menshi rero, ntabwo amagufa yawe ashobora gukoranaho uwumva ubabara mu ngingo. Uzumva ubabara igihe uterera ahantu hazamuka, igihe wiruka cyangwa se igihe uzamuka ku mayesikariye. Uku kuribwa ni ikimenyetso cy'uko utanywa amazi umubiri wawe ufite umwuma. Umwanya wa gatandatu ni ukumagara iminwa kugeza nabi isatagurika. Iyo umubiri wawe nta mazi ahagije ufite, utangira kuma iminwa ndetse no mu kanwa hakuma, aribyo twita xerostomia. Ibi bikaba bikemurwa no kunywa amazi ukagira amacandwe menshi, ndetse kandi iyo utanywa amazi za mikorobe zirororoka cyane mu kanwa.
kugeza naho amenyo yawe abora. Zururuka cyane kubyo zishobora gutera n'ibibazo by'ishinya. Mwanya wa karindwi ni ukuribwa mu nda. Abantu batanywa amazi bagira ibibazo byo mu nda kandi bihoraho. Bakaribwa cyane. Reka nkubwire ibibazo bibiri bikomeye bakunda kugira. Ikibazo cya mbere ni ibibazo by'igogora cyangwa digestion. Buriya amazi menshi tunywa afasha igifu gukora acide zicagagura ibyo tuba twariye, bigacikamo utuntu dutoya cyane umubiri ushobora kwakira, tukaza guhindukamo intungamubiri. Iyo utanywa amazi rero izi acide ntizikorwa neza kugeza ubwo ushobora kurwara mu gifu. Ikibazo cya kabiri ni constipation. Buriya umwanda tujyana ku bwiherero uba ugizwe n'iby'umubiri udakeneye ndetse hakaba harimo n'amazi. Ibi rero ni mpamvu usanga umusarano woroshye igihe tugiye kuri toilette. Kuko iyo utanywa amazi ahagije birakugora kujya kuri toilette, kuko umwanda uba wumagaye cyane, bityo bigatuma bikugora cyane kujya ku bwiherero. Amazi akora nka lubricant. Iyo uyanyweye rero bifasha amara ndetse bikakurinda kurwara constipation. Ku mwanya wa munani ni ukugira ibinya cyangwa gufatwa n'imbwa. Iyo dukora imyitozo ngororamubiri dutakaza umunyu cyangwa sodium mu cyuya tuba twabize, ndetse iki cyuya kikaba kirimo amazi menshi. Uko utakaza amazi rero ni nako igihe urambura ingingo zawe wumva ufashwe n'ibinya, kuko amazi aba yagabanutse. Ni byiza rero gufata amazi ahagije kugira ngo ukomeze kumera neza ndetse wirinde n'ibibinya. Ku mwanya wa cyenda turasanga ikibazo cyo guhora wumva ushonje. Iyo ufite umwuma igogora cyangwa digestion ntabwo igenda neza habe na gatoya. Ikindi kandi ibinyamavuta ntibibashe guhindukamo ibifitiye umubiri akamaro. Ku mwanya wa cumi turasanga ikibazo cyo kubura ibitotsi. Niba umubiri wawe ufite umwuma uzagira ibibazo byo kubura ibitotsi kugeza naho bwacyo ukanuye, cyangwa n'igihe wabibonye ukagira ibibazo byo kugona ndetse no kuribwa mu ngingo. Irinde kunywa amazi igihe ugiye kujya kuryama, kuko bituma ujya ku bwiherero cyane ninjoro. Ikindi kandi byaba byiza ufashe amazi yo kunywa ninjoro mbere ya saa mbiri, kuko biragufasha. Umwanya wa cumi na rimwe ni ikibazo cyo kubabara umubiri wose. Muscles z'umubiri zigizwe n'amazi kugira ngo zikore neza. Ni byiza niba umaze gukora siporo kuba wafata nk'ibikombe bibiri by'amazi, kuko biragufasha bikakurinda amavunane ndetse no kumva ubabara mu mubiri. Ku mwanya wa cumi na kabiri rero turasanga ikibazo cyo kurwaragurika. Buriya umuntu utanywa amazi cyane ararwaragurika, kuko imyanda iba idasohoka neza mu mubiri. Uko ikomeza rero kuguma mu mubiri bitera indwara. Ibuka ko imyanda isohoka mu mubiri binyuze mu kwitsamura, inkari tunyara, umusarane ndetse no gukoro. Rero iyo umubiri wawe utawuha amazi ahagije, ingingo zimwe na zimwe z'umubiri wawe zitangira kwangirika, harimo nk'impyiko. Ku mwanya wa cumi na gatatu turasanga ikibazo cy'uruhu rwumagaye cyangwa dry skin. Amazi abungabunga uruhu ntirwumagare, bityo rero iyo utanywa amazi uruhu rurumagara, ikindi kandi rukaba rwasatagurika. Ariko nunywa amazi ahagije uruhu rwawe ruzahora ruhehereye kandi rufite itoto. Ku mwanya wa cumi na kane ni ukugira akababaro ndetse n'umunabi mwinshi. Buriya iyo utanywa amazi ahagije ucika intege, bityo bikagutera kwitekerezaho, ndetse n'imisemburo y'umujinya ikazamuka mu mubiri, bityo bikagutera kumva urakaye muri wowe ndetse kandi ukumva utishimye. Ku mwanya wa cumi na gatanu ni ikibazo cyo kuribwa amaso. Niba utanywa amazi uzumva amaso akurya, kuko amarira atuma amaso akora neza, ndetse igihe uyahindukiza ureba impande n'impande aya maso ntakurya. Rero iyo utanywa amazi amaso arumagara kugeza hahandi uba wumva harimo utuntu tumeze nk'udushinge tukujomba cyangwa tukurya. Zirikana ko kunywa amazi ari byiza. Ese unywa amazi angana gute ku munsi? Ese ni iki koko cyaba kigutera kutanywa amazi ahagije ku munsi? Niba hari ikibazo ufite cyangwa izindi mpamvu, zidusangize muri comment. Ndetse kandi niba waryohewe n'iyi video, kanda kuri like, ukande share, usangize abandi iyi video. Ndetse niba utarakora subscribe, uyikore ujye ubona ibiganiro byose tugutegurira umunsi ku munsi. Ugire ibihe byiza ndetse n'umunsi wuzuye ibyishimo. Nkwifurije kandi kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Iki ni ikiganiro Health Zone. Nge ndi muganga Igiraneza Fiacre, ugukunda kandi uguhoza ku mutima. Ugire ibihe byiza. Bye bye.